Emmanuel. Atatu, reka turebere ayo maguru. Tutambwe aragiramo tambwe, kona, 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 kona. Ya ba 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 Tambwe Ngonga Gloire azamukana umupira, arebana n'umuzamu Shalom wenyine, ashaka umuroba ku ruhande rw'iburyo, azamura amaboko, umupira awushyira muri kona. Rayon itangire hejuru. Atatse kona, barayiposo, ariko uterekanze Muhanga, bawuterekanze. Ikipe ya Simanga no kuri muri ikipe ya Rayoni. Gatera Musa wari wamutsinze igitego ataragera kuri touchline. Reka reka. Dore nk'ubu nibwo akiza. Atatse, reka tureba Sumanda arashoto, kona, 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 kona. Rayoni, Rayoni, Rayoni ihereye hejuru, barongera bayerekeye neza, ari kuri shoti, ariko umupira Shalom nanone arongera atabara AS Muhanga, umunyezamu mwiza. Kabisa, kona indi ya Rayoni, kona y'ikipe ya Rayon Sport. Hano Rayon Sport itangiye ishaka igitego cya kabiri, itangiye ishaka igitego cya kabiri. Attention, ninde? Ni Kitoga, Tony Kitoga. Attention, Tony Kitoga, Kitoga arayicongamo, gonga n'umutwe, umupira bawukuramo. Kugira ngo abone umwanya agenda akine, atinyuke, agaruke afite iyo confidence nk'umuntu, kuko ushaka kugerayo mu ikipe yitwa Garino igatsindaho ibitego, ukaza ufite izo confidence zo kuba watsinda ibitego. I Burayi ni nko gusevinga amafaranga. Cyane. Bo no bagutiza no kugushakira imikino. Ariko hano iyo hano bakohereje ni ukwikuraho. Uba ugiye. Attention, akatari kwa Sini Paul Jesus, passe gana ijuru imbere za Mariyo, kirajyamo! Goal! Kitoga. Abasore b'ikipe ya Rayon Sport bakina neza ku ruhande rw'ibumoso, bahindura umupira, défense ya AS Muhanga irahungetwa, awusanga neza cyane Tony Kitoga, depoza adahagaritse. Tony Kitoga, umusore uvuye mu ikipe yitwa Bukavu Dawa yo mu burasirazuba bwa Kongo, yavutse tariki 3 z'ukwezi kwa 7 umwaka wa 2005, imyaka 20 y'amavuko, metero 1 na santimetero 75. Abwira abareba bataje kuri stade ati: "None ko mutaje tukaba dutsinze?" Abari hano kuri stade bikoze ibicu, bavuga ati: "Nibyo, ekipe yacu ntabwo iragera aho dushaka, ariko AS Muhanga nawe ntabwo yabikora." Rayon Sport 1, AS Muhanga 0. Kabisa, bafungura amasamano abasore b'ikipe ya Rayon Sport. Attention, Tambwe Uruwara icomeka imberezo. Sindi Paul Jesus Rayoni. Igitego cy'ubuhanga bwinshi, nyuma y'uko ikipe ya Rayon Sport ivuye mu gice cya kabiri, ije mu gice cya kabiri ishaka ibitego, bahusha icya mbere, bahusha icya kabiri, icya gatatu, ariko igitego cya kane baravuga ati: "Oya, oya!" Sindi Paul Jesus, umwana muto cyane wavuye muri tsinda batsinde, aravuga ati: "Reka dutsinde, dutsinde." Batanga pasi ku ruhande rw'iburyo, dore hatari précision ya kitaramu, rekura shoti rigendera hejuru mu nguni y'iburyo kuri poto ya kabiri, umunyezamu. Shalom atanga abagabo. Attention, reka turebe kona, barayicongamo, barayipasa, Emera arayipasa, acomeka pase Kitogo, ariko vava cyariya biracyakomeye. Attention, Rayon cengariya, Petit Messi, pase barawugarura, Muhangira wubaka. Attention, comeka pase ku ruhande rwa Trezor Muhoza, atera umupira muremure. Attention, katureba mu Muhanga barawurenza. Rayon Sport no kurengwa n'ikipe ya Muhanga kuri Trezor Muhoza. Attention, minota agenda yicuma gake gake, imaze kuba 78. Nibyo, iminota 78. Ndetse na AS Muhanga, Rayon yamaze kugezamo ibitego bibiri byatsinzwe na Tony Kitoga ndetse na Cindy Paul Jezi, umusore wavuye mu ikipe yitwa Tsinda Batsinde ya nyakwigendera ari.